Ubwo bubasha cyangwa n'ubushobozi ufite bwo kwemerera kuzana ingegera cyangwa imboba mu rwanyu wanjye. Ariko ntabwo ari imbobo, chéri. Ajya ngo ni wowe uri igikingo cy'uriya mukobwa. Ngende chéri w'uyu nguyu, ariko twari turimo turaganira n'imishinga yaduteza imbere. Igihe tumaranye kuzi ko tuzanye, wigeze umbwira ko uno mukobwa mukuru? Yaba mushiki wawe uyu nguyu akurusha ubwenge cyane. Ngo inyama, uzi ko umunsi cyo kigura mu 8 ariko cyangwa 9. Ariko pa, gukena ni byiza ariko bikaba na bibi. Urongeye kumuzaho ukuboko. Akagira ibirabire by'ingurube mu cyaro, tugashaka n'ibibwana 11 by'ingurube, wenda bikamutwara nka 1.5 miliyoni, agatera imbere, kuko buriya umva ikintu kirenze buriya ingurube si ureba ingurube imwe Vana haramu mu matwi wa mabyi, uravuga ngo ingurube. Ibibwana 12. Uruhande rwa Haji. Handitseho siko bizahora. Basi ntureba sha Dodome, umanza arakabura umuhungu. Ngorata papa. Ariko uzanashake n'ibiti. Ibiti? Imitambiko aho ngaho wongere n'aha ngaha hose. Tambiko zo narindi kuzishaka muri iyi minsi. Mati, iki ni igihe abandi ko bogerezaho ko dore Mariza nawe ngo ubwo rero nawe uri umukobwa urimo kubura amasaha koko. Ubwo bubasha cyangwa n'ubushobozi ufite bwo kwemerera kuzana ingegera cyangwa imboba mu rwanyu wanjye. Ariko ntabwo ari imbobo, chéri. Ajya ngo ni wowe uri igikingo cy'uriya mukobwa. Ngende chéri w'uyu nguyu, ariko twari turimo turaganira n'imishinga yaduteza imbere. Igihe tumaranye kuzi ko tuzanye, wigeze umbwira ko uno mukobwa mukuru? Ntabyo nakubwiye, ariko nyine turakundana, kandi nagira ngo mubwire ashaka uburyo yashaka amafaranga akajya korora ingurube mu cyaro. Nibyo mwari murimo? Kamamagare mukuru wawe, ibyo ndi bukore byose abikora areba. Ariko si ubwo ni ngombwa kumuhamagara? Njye mbe nigendeye. Guma aha ndakubwira. Waduze wa mugore, byose reka byose biterwa no kutabakosora, basi mucicemo akantu runaka, sibyo? Wakidazi nawe aho amaze ku aya mase y'igihingire. Ese ko kumuhamagara cyane? Mama wanyu ari hehe? Pa. Ari mu nzu. Mama ari mu nzu, ahubwo reka nze muzane, reka nze mubwiraze niba wari umushaka. Papa arakurya. Mwese papa uvuye guhinga? Oya, hari ahantu bari bampaye nari ndimo ntemera, ariko ndahashoje gusa, ariko ndananiwe. Abakire se shaho bamenya n'ibyabo. Pa, namuzanye njyewe, ntabwo namusiga. Ariko gukira umenya ari byiza. Mama yicara he none bura? Muhekane. Akahe? Icara hano. Ubwo muraguranuye anda. Bana bamumaze kumenya ko maze gusaza, ko usigaye mungirira impuhwe zaho kwicara. Mama, waratubyaye, tuba tugomba kubikurikirana. Nawe warekera aho ngaho ukumva ibyo papa ari kuvuga. Ariko se Rudongo, ubundi nkubaze, wajya ufata mama wawe ukamukoresha siporo? Ngamujana muri gym zo bya bindi byo bavugaga. Wabyishyura iki se? Sinjya mbona wirirwa witunarika hano, witunenga ngo urakora amapompaje n'iki byose. Ese buriya guhinga ntabwo mba nakoze Mama siporo? yakora pompage, papa, ko nawe ubizi. Mama buriya yakora bino byo nkoraga. Oya, nawe ndebere, ibi yabishobora koko? Nawe reba, ibi yabishobora? Eh? Ariko ukuntu mama aba yimereye nk'ikibaju, muba mubona atari byo byiza. Reba ukuntu ni cyabitama. Mama. Sawa. Ariko siporo mba nazikuze. Urasi iyo ndi mu murima. Kiriya ntabwo ari siporo. Papa kuzamura isuka kuriya. Siravuga se ngo nta mwaka wa mbere ugashira undi ugashira. Ngo abantu ngo abantu bahinga cyangwa baba mu cyaro ngo ntabwo bajya barwaragurika ngo kubera ngo bakoresha imirimo bakora imirimo ya Twagize umushyitsi. Egera hano. Bite bya? So. Uyu mbafatanye baryamye bari gusambana. Oya. Ndabeshya. Okay, ndabeshya. Nyine mu bwenge mfite n'imyaka maze ndikubeshya. Na usanzwe gukora iki? Nkene mutamuganiriza. Mubwira ngo amaguru yiwe yarari. Cyo tuvuye amaguru yiwe yarari basi. Urabeshya ndakoresha uko nshoboye ndakwereka ukuntu bigenza. Wewe mugabo we. Cyo ko narimufashe gutya ku rutugu ngo ashobora gukora umushinga wamuteza imbere. Namubwira ngo nashake miliyoni agenda kuri biraro by'ingurube nka 2 ashyemo n'ingurube wenda nka 11. Bazana ingurube iwanjye. Oya iwabo mu cyaro. Azana ibibwana by'ingurube 11. Mwari muri kuryama cyangwa baryamana? Nose muri make umamagara iki? Bari bari gusambanira mu nzu yanjye. Reka mbabwire mwa bantu. Abakire si abantu kabisa. Umugabo arampamagara ati ngwino nkore ikintu nkorera. Ngezeyo nsanga akantu gatoya cyakora mahamba mpereyemo pe hamwe ngo nze gusura nimugoroba ampe 5000. Ni akantu gato cyane. Tanduba turi bubigendeho iminsi ingahe. Uje atayaguhaye. Kandi ndasubirayo nta kibazo. Papa turarya umuceri. Baragamuha pa niyo wagura inyama jewe ndinziganye ngumbuye inyama. Reka mbere ko kuzujya kubonana. Wowe urabijya byo. Inyama si ntabwo yagenda akaguramo n'ibiro bingahe by'umuceri tukabirya iminsi. Inyama nazo ziriyongera ariko reka mbabwire. Mushiki wakurusha ubwenge kandi uri mukuru. Inyama ikiri umunsi kiragura 8000. Ubwo inusu ni 4. Wumva inusu yakumarira iki? Ndaco pe. Mbese bitewe n'inda ubugira ntabwo wayirya wenyine. Nanjye nisubiyeho. Reka icyo kibazo kibanza gikemuke kwanza. Ni gute umuntu muvukana agenda akazana imbaba akazisha nani wanjye bagasambanira hano. Ibyo ndi kuvuga ndi kukubeshya, urabona ndi kubeshya. Bizere noneho. Kuba yagira umushyitsi ni ibintu. Bagasambanira nani wanjye, bakaza bagasambanira hano. Nawe ashatse yansambana. Niko musore mwe muri gusambana. Oya. Njye nakora ukuntu byameze. Cyo ko namufashe gutya ku rutugu. Mubwira ati rero kuko njye twarakundanaga n'ubundi n'ubu turacyakundana ariko nyine atari byo byo gusambana. Mubwira ati turashaka gukora umushinga akagira ibirabere by'ingurube mu cyaro tugashaka n'ibibwana 11 by'ingurube wenda bikamutwara nka miliyoni n'igice agatera imbere. Kuko buriya umva ikintu kirenze buriya ingurube si ureba ingurube imwe bana haramu mu matwi wa mabye uravuga ingurube uruhande rwa Haji uvuga haramu hano wa mabye se sosori nago nyine zari kuzororerwa hano wowe umubwira agenda ashaka iyo bakujya. Dore ikintu tugomba gukora. Ukwanza wowe ubona rubizi ko uteretana n'umumana akundana urubizi ko ari indaya. Ntabwo ubona kubizi. Ngo ndi indaya arimo arakubeshya. Ari kukubeshya. Akubwo wowe ubona utarengera. Mwirirwa. Erega kurushinge rwicaye. Kunsebya no kunteranya. Umva nkubwire rero kano kanya ikintu ugiye gukora ni iki. Ikintu ugiye gukora ni kano kanya ni iki ngiki. Izina ry'Imana Mana Nyagasani fasha buno burakari n'umujinya simbikoresha none ko nakubwiye ko nzi n'umugore kagomba kuva ko n'umugore mugenzi nawe ushaka gutunga abagore nyine ndabizi rega kunyanga ndabizi kunyanga basi nyirukana neza ariko utagiye kunsebya. Yaba mushiki wawe uyu nguyu akurusha ubwenge cyane ngo inyama uzi ko umunsi cyo kigura 8 ariko cyangwa 9 ariko pa gukena ni byiza ariko bikaba na bibi. Ibyiza byo gukena ni ibi. Iyo umukene yariye yahaze akaryama nta yindi mihangayiko nta n'izindi mibare. Ariko umukire Araryama akajyama atekereza za modoka yohereje i Dar es Salaam iriya, ugasanga umutima gwahagaze, uraye guhagaze. Ikintu nako ni umugani. Kera umwami yicaye n'abagaragu be, banyweye, basinze, donc bishimye. Umwami araterura areba abagaragu be, arababaza ati: bagaragu banjye, nahe magambo nashyira ku ifoto nkamanika hariya, amagambo y'ubwenge ku buryo nazajya nyareba, nayasoma nkishima, cyangwa nkababara? Nshobora kuba mbivuze nabi. Ati: nahe magambo nashyira ku ifoto ku buryo nzajya ndeba nyareba nishimye, akampa isomo, nanayareba mbabaye nabo akampa isomo. Bose bararebana, bararebana. Umwe aramubwira ati, nako icyo yamushuje ntabwo ndi bukibabwire, ahubwo nagira ngo mwebwe uko muri batatu, mama wanyu nawe ntagiyemo ntagire icyo avuga, ayo magambo ushobora kureba wowe ubwawe ukareba ubabaye akaguha isomo, ukanareba wishimye nawe akaguha isomo. Rudomo, uri kwita cyawe ni nka yayo. Igihe uko bizagenda kose buriya ni ukuvuga ngo tuzatabagwa, tuzatabagwa nyine, tuve mu bibazo tuje mu bisubizo. Mari, Samariza ko ari bucuru, ubundi yamenya ibyo ari byo. Bagiye kwigugika inyuma no kureba aho papa wawe ari. Ntabwo uri kumva ibyo papa ari kuvuga. Reka nawe kwigora umukobwa. Nawe wamwishe nabi. Ajye yigira kuri bakuru bariko. Ariko papa, njye ayo magambo ndayazi, siko bizahora. Ku ifoto banditseho ijambo siko bizahora, kugira ngo nuzajya urireba wishimye umeze neza, nurishyikaho uri kurisoma ubone hariho siko bizahora. Aha, nanje nibyo nari ngiye kuvuga. Nubu nababaye urishyikeho nabwo urisome, handitseho siko bizahora, wishimye. Ayo niyo magambo yanditseho. Urakoze mukobwa wanjye. Nipa nanje nibyo nari ngiye kukubwira ko atari ko bizahora. Ko utabivuze kare. Nyine nari ndi kugira nawe ubanza uvuge twembi tuvuge. Yabicishije mu yindi soroga ye. Ye, nabicishije mu jambo ry'Imana muri Bibiliya. Ayo magambo yanditse hari yavuze ngo suko bizahora. Ibyishimo bisimburwa n'umubabaro. N'umubabaro ugasimburwa n'ibyishimo. N'ibyishimo. Icyo rero bivuze. Ngira ngo natwe ndatwinjiye muri uwo mujyo. Yewe, ubwo ndumva mujye musenga cyane. Nabo yagiye yashize ni ukugira tukaje turakora cyane kugira ngo papa aje kuvamo turi bazi tugize. Mujye musenga cyane. Hari igihe Imana izatwika n'ubwo njya ncika intege. Nanjye mbaga nizeye ngawe.